inshuti bakunze ibisi ya none TV mwongeye kwirirwa. Okay, mu gice giheruka cya gatanu duheruka ubwo Rugamba nyuma yo gukora impanuka agakira neza ngo agiye gusubukura urugendo rwe rwo gushakisha imibereho. Ese azamenya aho yerekeza ko umujyi atawumenyereye nta n'umuntu aziyo? Igice cya gatandatu. Mu gice cya gatanu naho twarangije njyewe. Mu gice cya gatatu reka tugitangire njyewe. Rero Papa Clovis nawe Mama Clovis mbanje kubashimira uburyo umwanya yitangiye mukanyuza urupfu, aho ubuzima bwanjye bwari bugiye kurangira. Mwamfashe nk'umwana mu rugo ntacyo nababera, ariko igihe kirageze ngo nkomeze urugendo rwo gushakisha imibereho nk'uko ari cyo cyamvanye iwacu mu cyaro. Papa Clovis ngo ngo ujye wa mwana we ngo ujye gushaka imibereho. Mama Clovis ngo uragiye Peter, none se hano wabuze iki ku buryo wabwiye ngo ugiye gushaka imibereho? Njyewe oya Mama Clovis, iwacu mu cyaro nasize mbwiye umukecuru n'umusaza ko ngiye gushaka imibereho, nuko nahuye n'impanuka naho ubundi mbamaze kubona umurongo. Papa Clovis, none se mwana wa ubwo urabona uno mujyi uzakora iki kandi uri muto? Ese ubundi sha warangije kwiga? Mama Clovis, ariko rero shebi, njye ndabona uno mwana yaranyuze mu buzima bukomeye ndetse ahishe byinshi. Ubwo naratuje akanya gato ntekerezo ku byo bambajije, ku buryo Mama Clovis ahise abona ko mfite ibibazo byinshi. Nibuka kandi ko nubwo ndi gusezera nta hantu mfite ho kukwerekeza. Mita mita niruhutse ubundi ndavuga njyewe. Ni ukuri biragoye kubivuga, ariko muganga ariko mungana nk'ababyeyi n'umubyeyi wanjye nabuze, niyo mpamvu muraba agaciro ku buzima bwanjye. Ubundi nakuze mbana na mama, nababwiye byose nawe uzi, kugeza nseze kizana n'umukecuru we ngo ugiye gushaka imibereho. Mbabwira n'uburyo nageze mu mujyi nkisanga mu maboko yabo. Papa Clovis, mbega umwana wahubitse, nako wari ushya akiri muto. Mama Clovis, wahora n'iki wa muntu we? Ko buri wese aba afite amateka ye atandukanye n'ay'abandi. Papa Clovis, none se sha Peter, ko uvuga ngo uragiye ufite aho werekeza? Ubwo narongeye ndatekereza nibuka ko nta muntu nzi muri uwo mujyi. Nshaka kubabwira ko hari abantu tuziranye ariko nisubiraho. Mvugira mu mutima nti wabona iyo ariyo nzira Imana yamparuriye? Ubwo mpita mbabwira njyewe ntababeshye n'ubwo nshaka kugenda bwose, ariko nta merekezo mfite kuko nta muntu nzi. Na Papa Clovis, none se Peter, kuba hano hari icyo bikubangamiyeho ku buryo wumva ushaka kugenda? Njyewe oya rwose ntacyo mbashinja. Papa Clovis, none se Peter, wakemera kuguma hano mu rugo ukaba umwana tukakubera ababyeyi? Yewe na Clovis akakubera murumuna wawe? Mbega byiza, nubishe ijambo. Iryo jambo rya Papa Clovis nkomanga ku mutima ndavuga nti kuko naho Imana itageze umuntu muri njye numvise nuzuye ibyishimo bitabarika kuba nari mbonye umuryango ntacyo nabinganya nacyo. Kubera ibyishimo byinshi nabuze n'icyo mvuga, ikiniga kiramfata, ahubwo ndamwenyura gusa. Mama Clovis, yo disi ndabibona bambe kubyakira biramugoye, ariko Peter ni ukuri urisanga umuryango wacu. Njyewe murakoze, ni ukuri aya mahirwe mumfumbatishe ntabwo nayarekura kuko abayabona ni bake. Papa Clovis, nuko sha uri intwari rwose, ngaho haguruka usuhuza ababyeyi bibe ikimenyetso cy'uko utegewe amaboko ko utari wenyine. Ubwo twese twarahagurutse ndabahobera bose mpereye kuri Papa Clovis mperekera kuri Mama Clovis. Tukiri muri ibyo byishimo Clovis nawe yaraje yiruka ansanga.
ndacyari go yiruka nsanga ndacyari guhobera na mama we nkwita twiyungaho aduhobera icyarimwe nuko ibyari ibyishimo bitabonwa na buri wese ubwo papa Clovis yahise abwira Clovis papa Clovis ngaho sha Clovis uhuza mukuru wawe Peter guhera ubu ni grandfere wawe Clovis yaraje amuhobera neza cyane nishimira kubona karumuna kanjye ubwo papa Clovis yahise avuga papa Clovis ni ukuri ibyishimo ntabwo byarangirira ahubwo mwitegure mbereke aho tujya kubikomereza twese nta kindi twari kurenza aho twariteguye ndetse mama Clovis anzanira imwe mu myenda yari yaranguriye igihe nari ndwariye kwa muganga ndambara ubwo twese twaragiye twarangije kwitegura dusohoka nteruye dusohoka nteruye Clovis ubundi twinjira imodoka tuyerekera twageze ahantu habereye ijisho kuko hari heza cyane ubundi papa Clovis araparika tuva muri iyo modoka ubundi ahita avuga papa Clovis mwebwe munkurikire aho nyura hose mama Clovis ahubwo se niba ugiye kutugurisha turabizi none se niba ugiye kutugurisha tutabizi papa Clovis yumvira hani ni ukuri nta mucuruzi wabona abona yanyishyura kuko muri aba agaciro gakomeye kuri njye ndetse ntabona iruhande rwanjye ntababona iruhande rwanjye nta byishimo na bike nagira ubwo papa Clovis yavuze atyo mbona mama Clovis itama mbona mama Clovis abuze uko yifata ahita amuha akadomo ku itama nanjye numva akadomo ku itama ngo ba kumbe mama Clovis ari ukanteye kuko nari muteruye mama Clovis yaramubonye araseka cyane ahita mama Clovis ariko sha Clovis wabaye gute koko urabona ukuntu kubagana Clovis none si mama si wowe uhaye papa aka kabizo wenyine njye ukandeka twese hahaha ubwo mama Clovis yahise yegera aho twari turi asoma Clovis ku itama mama Clovis ntiwishimye se umusheri Clovis yego mama urakoze papa Clovis twagiye rero ubwo twahise dukurikira papa Clovis aho anyuze turamukurikira nk'uko yari yabivuze ubwo twaje kugera ahantu hari intebe nziza nk'izo kwa papa Clovis gafite twaricaye ubundi umwe mu bakoraga aza kutwakira dutumira ibyo kunywa Clovis yafashe akarahure gato yari afite karimo juice ubundi ahita avuga Clovis papa mama nawe bro ku buzima bwacu keza hahaha papa Clovis ni ukuri mwana wa uzaba umugabo nka sosha ku buzima bwacu twese n'umuryango mama Clovis unyihangane gato ndaje ubwo mama Clovis yahise ahaguruka aragenda hashize akanya aragaruka ari kumwe n'umukozi ukora aho afite igisahane kinini gipfundikiye naho mama Clovis afite amazi yo gukaraba mu ntoki mama Clovis inka yanjye papa Clovis inka yanjye ibi ni ibiki se kandi mama Clovis waw byiza ubwo utabimenye noneho wa mukozi yateretse icyo gisahani ku meza ubundi arigendera mama Clovis agera kuri papa Clovis aramukarabya intoki ankurikiza aherukira kuri Clovis ubundi ahita avuga mama Clovis ngaho sengera ifunguro ubundi turye twese twaratuje Clovis arasenga arangije mama Clovis afungura cya gisahani ubundi aravuga mama Clovis muryoherwe rero papa Clovis kubona ibyo birya ariya mira papa Clovis ye ifi wawe shu ni ukuri nkushimira ko umenyera igikwiriye mu gihe gikwiye mama Clovis urakoze mukundwa ubwo twarafunguye dusoje mama Clovis arandura hashize akanya papa Clovis ahita avuga papa Clovis rero murabizi nta cupa na k'inzoga itagira ijambo niyo mpamvu mfashe aka kanya ngo nshimire ubutwari bwa Peter kubw'ibihe bikomeye yanyuzemo akabisohokamo gitwaje
ndetse mboneyeho no kumuha ikaze mu muryango wacu tumubwira ko yisanga. Njyewe murakoze cyane Papa Clovis. Harya sha warangije amashuri abanza ndetse ufite n'amanota ya mbere? Njyewe yego niko bimeze Papa Clovis. Tegure rero mu cyumweru gitaha ugomba gukomeza ishuri. Njyewe oh my god. Njyewe ntuzacikwe n'igice cya karindwi. Yo Peter Aronji yabonye umuryango mu gihe yibazaga uko azabaho mu mujyi. Papa Clovis amwemereye kandi gukomeza amashuri ye yari yaracikirije. Ese azayarangiza? Ntuzacikwe n'igice gikurikira cya karindwi ejo. Ok murakoze. Ok tubibutsa gukanda subscribe, like, share na comment nimba ukunda amavideo n'ibihangano tubagezaho. Ok Isi ya None TV tubagezaho amakomedi, udufilime dusobanuye ndetse n'inkuru z'uruhererekane. Ok n'udushya twinshi tuba twabereye hirya no hino. So twakangurira gukurikirana Isi ya None TV mugakora like, mugayisharinga, mugatanga na komenti kugira ngo tubashe kugira kuraje zo gukora n'ibindi byiza kandi tubategurira. Hari n'ibindi byiza tubategurira. Murakoze cyane. Iyi nkuru muyigezweho na Alexi Tuyizere akaba nawe yibategurira. Ciao ciao ciao. Rufus boy, let me love boy, watch his nose. Rufus boy, let me love boy, watch his nose. Rufus boy, let me.